Yes, allô? Oui. Nari nibagiwe mwana, uzi ko koko isaha zagiye, ndaje nihuta. Hari iki? Uri kugenda bagutumye? Bagutumye iki? Ibyiza nye biri hehe? Gita ufate ijerekani ugenda ujya kuvoma. Tubaye tunabaga gukora akantu baza gukora mu rugo. Mu rugo se ugiye kureba yiki? Hindukira ugende ujya kuvoma vuba vuba. Wibeshye utindeyo kandi urambona. Ese mani, ko nageze hahandi nagombaga kuba ndi nkaba nakubuze, none se uri he? Negere hepfo? Sawa, kanze negere hepfo. Habayeho nk'iyakora ikijerekani kinshi. Si ubundi ubundi ndawukora ikijerekani kingana gutya? Bareba nanjye niwe wantumye kuvoma. Mama wawe? Mama wawe se ntabwo utumye kuvoma ikijerekani kingana gutya? Sha, niwe wantumye kuvoma, ndemera ndakibyimba rwose, cyari kimereye nabi. Se ko numva nta muhagira? Sha, ntamuhagira rwose. Gusa wowe nta mwana afite atari wewe? Nta wundi mwana uri mu rugo, ni njyewe uri mu rugo, njyewe abakoresha imirimo yose. Ese nta n'umukozi mufite we? Hafi. Se bazashatse umukozi? Sha, nanjye mbabibaza ariko nkaba numva bitaba arimo se. Se uvuye kuvoma ahagana hehe? Sha, mvuye kuvoma hariya hepfo mu gishanga nyine. Kuri rya riba rirapfiriye? Hepfo mu gishanga. Ko numva ari kure cyane. Ari kure cyane. Ubu se ninde ugukoresha ikijerekani? Abantu bari bari kureba nyine nibo bankoreye, bapfa kukibyimba nyine. Ndumva mama wawe rwose nta mpuhwe agira. Sha, habe na nkeya. Sha, mama wawe cyamunyenga. Sha, ntukifuze no kumubona, uzi ibintu ankorera. Kubera iki? Sha, ni mubaya cyane. Se ni mama wawe nyawe wakubyaye mu nda cyangwa? Nyine papa wanjye iwacu barapfuye, bundera. Ni ukurera? Urababaje disi. Sha, ni ibibazo pe. Niyo mpamvu akuvunisha cyane. Sha, aramvunisha byataha. Ariko nta mpuhwe agira. Habe. Twaba twicara hano se tukaba tuganira? Sha, nta kibazo. None se mu rugo ni hehe? Ubwo ni hariya haruguru nyine. Uzamutse hano haruguru? Uzamutse hariya haruguru, uciye ku rugo rwa mbere, rwa kabiri, hariya niho mu rugo. Urambabaje disi. Nta kundi nyine. None se wagiye ujyana agato ushoboye? Sha, mama se aba yankundiye. Ampa ikijerekani, ntabwo yatuma njyana akajerekani gatoya. Ubu se nakubona twicaye aha ngaha nugerayo uramukirara cyangwa ntabwo ari hano hafi, ntabwo Sha, ntabwo ari hano hafi, hari ahantu yagiye, ntabwo ari mu rugo. Nari ngize ngo yakumerera nabi ngo mbe nkuretse ngende. Wowe wari ugiye he? Nari ngiye hariya hepfo gatoya nyine, hari umuntu nari ngiye kureba. None gusa nyine ndumva ufite ibibazo, numva twakomeza tukiganirira. Sha, nta kintu bitwaye pe. Sha, nanjye nyine mbayeho mu buzima bubi. Nanjye ndabibona pe. Mbayeho mu buzima bubi, baba banoteza n'ishuri naricikije, ntabwo nkiga. Kandi wa mugani ko ndabona umeze nk'umuntu utiga. Sha, mbayeho mu buzima bubi rwose. Gusa wavuyemo waramenye gusoma no kwandika? Nanjye ntarabimenya, bahise bankuramo nkirigeramo nyine. Urambabaje disi. Nta kundi nyine. Nanjye nyine akazi kaba kambanye karekare, baba nsigiye imyenda yo kumesa, nsigiye koza amasahane. Yewe. Ntabwo nari ndi kukumva, sinzi ukuntu nari ndangariyemo. Gusa nyine sinzi uko ndi kwiyumva.